Turacyakomeje nkibaza: ese wabwira iki abantu badakora siporo? Wabakangurira iki kugira ngo bajye bakora siporo? Buriya siporo ni ingirakamaro mu buzima bwawe. Ntabwo warwara uturwara twa hato na hato ukora siporo. Ibicurane, umutwe, ntabwo wabirwara. Muri make ni ukubakangurira gukora siporo 100%. 100%. Kuko siporo zirafasha cyane. Kuko ngo zirinda ngo uturwara twa hato na hato, harimo ubunebwe, cyane cyane ubunebwe, amagiripe, nk'uku numva narwaye kubera kudakora siporo. Ahubwo wowe ahubwo duhora dukorana. Amagiripe, umutwe udakira, ngo ibifu, numvise ari ibintu byinshi. Ni ibintu byinshi, ariko nanone bigaterwa. Ese izo siporo zikora gute? Hari igihe ukora siporo ukamera nk'aho ari imikino y'isanzwe. Ukora siporo wumva ko zikurimo. Neza. Aha ndumva rero ntakwirirwa mbaza ibintu byinshi, kuko namwe abantu murabyibonera yuko ibyo nababwiye ari ku kigo cy'amashuri, hakaba hari abanyeshuri benshi bashobora kuba bagera nko muri 30, ariko simbizi, sinabaze. Gusa urabona ko ari abana batoya kandi barakora siporo neza cyane. Ubwo rero ahubwo reka mbanze ndebe niba hari umwana waba uzi gukora siporo. We, umwana waba uzi gukora siporo aho ngaho ninde? Naze hano. Aha, hagarara aho utwereke ibyo uzi. Ko mbona mushaka kuza mwese? Muhagarare. Bamwe basigare, bamwe basigare. Aha turareba uyu nguyu. Wowe witwa nde? Witwa Ntakirutimana Asumani. Turashaka ko utwereka siporo uzi gukora. Siporo uzi gukora, sibyo? Twagiye sho. Aha, sawa, ndabona ubizi. Undi se ni uwera cyangwa n'uriya wenyine? Twagiye. Wowe witwa Mahoro Hussein Shahid, ngaho twereke ibyo uzi. Eha, noneho rero mwese murabinyeretse. Ndashaka uriya munini, uriya mukuru naze hano, naze hano, naze hano agire n'ijambo avuga. Aha, witwa Mahoro Musab, ndabona wambaye umuhondo. Aha, uzi gukora izihe siporo se? Urabizi neza? Ah, ko wantera ubwoba ntunkubite. Sawa, ngaho bidukorera. Ica. Ah, ko bikaze, ko bikaze! Ubwo ugiye he? Ngaho rekeraho sha, rekeraho utaduhitana. Ubu se n'umwarimu wanyu hari ikintu azi kweri? Ibyo yabishobora? Wabishobora ra? Reka turebe n'umwarimu wanyu ataba atubeshye. Reka turebe umwarimu wanyu, reka nisubirire inyuma. Ngaho tugende, tugende turebe. Ko wari uturangije? Biteye ubwoba, biteye ubwoba. Urabona ko umwarimu rwose agerageza. Reka turebe n'umukobwa hano, ko umukobwa hari icyo yashobora. Ngwino hano, ngwino hano, umukobwa dushaka, ngwino hano, ngwino userukire abandi bakobwa hano, serukira abandi bakobwa. Turashaka siporo izo arizo zose waba warize, waba uzi, zitwereke. Ikindi, ngo iki? Turashize. Yego ko Mana nyagasani, yewe misengera ubwoba. None se ko mbona muri benshi? Reka turekeraho. Murabona rero yuko wa mwarimu ibintu byose avuga biba ari ukuri. Murabona ko rwose ibyo avuga biba ari ukuri. Sawa sawa, tuzajya dukomeza tugende tubabwira gahunda uko imeze, dukurikirana gahoro gahoro. Bakunzi bacu, Imana ikomeze ibarinde. Mwari kumwe na Master Osman. Sawa sawa.